Kera habayeho umugabo akitwa Nyamugenda, bucya ajya kuragira inka ze. Ageze mu rwuri ahura na Nyiramushi, umushikazi w'impyisi. Nuko Nyiramushi ati: "Waramutseho Nyamugenda?" Nyamugenda nawe ati: "Waramutseho nawe Nyiramushi?" Nuko Nyiramushi impyisi iragenda. Bukeye iragaruka iti: "Waramutseho Nyamugenda?" Nyamugenda ati: "Yego." Impyisi iti: "Mbese iyi ntama yawe irara hehe?" Nyamugenda arasubiza ati: "Intama yanjye irara iruhande rw'ikigega." Impyisi irongera iramubaza iti: "Iki kintu ufite ni igiki?" Undi ati: "Ni ubuhiri bwanjye." Impyisi irongera iramubaza iti: "Ubu umaze iki rero?" Nyamugenda nawe ati: "Nkawukubita ikinteye iwanjye nijoro." Impyisi irasubiza iti: "Icyo ni igiki?" Nyamugenda arayisubiza ati: "Ni icumu, nkaritera uje kuntera iwanjye." Impyisi iti: "Yeee!" Nuko bwije Nyamugenda aracyura, intama ayizirika ku kigega arugarira, yicara ku gicaniro. Impyisi nayo ijya kubwira zene wayo iti: "Nimuze njye kubereka aho tujya gukura intama." Izindi mpyisi ziti: "Hoshi tugende." Nuko zirashoboshera no kwa Nyamugenda. Ngo zigere ku rugo, impyisi irazibwira ngo: "Nimube mworoheje, mube mugumye aha ngaha ku irembo, mbanze ngende njye kugenzura." Nuko impyisi zari eshatu: Nyamuvuna na Gacinyanzugi na Nyiramushi nyina wazo. Nuko iragenda isesera mu myugariro. Ngo igere ku rugo imbere, ibona ya ntama aho iziritse ku kigega. Iromboka yegera ya ntama ngo ijye kuyicakira. Nyamugenda aba ayikubise ubuhiri mu gahanga, iriruka. Ngo ijye kugera ku nkike y'urugo, yongera kuyikubita ubuhiri, impyisi irasimbuka irenga imyugariro. Igeze ku zindi mpyisi ziyitegereje ku irembo, zibonye ntacyo izanye, zirayibaza ziti: "Ni bite? Ubonye bimeze bite?" Impyisi irayizisubiza iti: "Nimuhore mundeke mwa bana mwe, nabatabaje ngo muze mumfashe mwanga kuntabara." Ziramubaza ziti: "Witubeshye, none se byagenze gute ko ntacyo uzanye, ahubwo twumvise utaka bagukubise ubuhiri?" Impyisi zirumirwa, zirangije ziragenda. Ngo zigere hirya, zibona nyina iracumbagira. Zirayibaza ziti: "Mbese mukecuru, ni iki ko ucumbagira?" Nuko Nyiramushi irazisubiza iti: "Ntacyo bana banjye." Nuko bukeye Nyiramushi igaruka kwa Nyamugenda, isanga ari maso arinze urugo rwe. Ivuguta umuti w'uburozi irawumutera. Umuti ukimugeraho araraba ahita asinzira. Impyisi ibonye amaze gusinzira, ifata ya ntama iyikubita hasi irayica, irangije irayiheka, iragenda ishyira abana inyama bararya. Nuko mu wundi mugoroba ya mpyisi iragenda, igeze mu nzira ihura n'umugore wa Nyamugenda, iramuyora imukubita hasi, imwaka inkanda yari yambaye n'uruhu yari yiteye, ibyikubitamo iragenda no kwa Nyamugenda, isanga akirwaye ya ndwara y'uburozi yamuteye. Irasuhuza iti: "Mbese Nyamugenda, ko warembye? Ayi, ko ari wowe wampaga umwambaro, none ngize nte we?" Nuko impyisi yinjira mu nzu, bagira ngo ni mushiki wa Nyamugenda uje kumureba, bararamukanya. Abana bagize ngo baratsa mu ziko, itereka: "Abana mwikwatsa, sinambaye neza mutabona ubwambure bw'abakecuru." Nuko barayigaburira, hanyuma barayisasira, ndetse bayiha n'akana ko kuyiraza. Ka kana kamaze gusinzira, impyisi irakarya. Irabyuka ijya aho Nyamugenda yari aryamye, iricara baraganira, imubaza uko amerewe, yungamo iramubaza iti: "Ko ntawe umenya amaherezo y'indwara, iyi ndwara yawe ibaye simusiga twazagushyingura hehe?" Nyamugenda arayisubiza ati: "Bazampambe mu kibumbiro cy'inka zanjye." Bamaze kuvugana, Nyamugenda agatotsi karongera karamutwara. Ya mpyisi imukubita amenyo mu ijosi iramuhwama, imuca umutwe irawirukankana. Nuko impyisi imaze kugenda, abantu baza kumusura, basanga intumbi ivirirana, barumirwa. Bajya kumuhamba mu iriba ry'inka ze nk'uko yari yarabitegetse. Hashize iminsi bamaze guhamba Nyamugenda, Nyamushi ibwira ibyana byayo iti: Intumbi ya Nyamugenda bayihambye mu kibumbiro cy'inka ze, nimujye kuyitaburura muyizane tuyirye. Nuko impyisi ziragenda zitaburura intumbi ya Nyamugenda, zirayikorera, ziyijyana ku isenga ryazo, zirayisangira, zirayirya. Nuko zimaze kwijuta ziraryama zirasinzira. Umushumba wari uragiye inka hafi ya cya kibumbiro Nyamugenda yari ahambyemo ajya gutabaza imuhira. Abantu barahurura, bageze ku kibumbiro basanga imva ya Nyamugenda irasamye. Nuko bakurikira inkora y'aho impyisi zanyuze, bagera ku isenga yazo, basanga za nyamunsi zisinziriye zijuse intumbi ya Nyamugenda. Nuko bazahukamo, bazikubita amahiri, barazitsemba. Nguko uko impyisi Nyiramushi yagerageje kwiba intama, ikarya na nyirayo Nyamugenda, hanyuma ikaza kuyizira kandi igapfana n'izayo zose. Mu migani y'Ikinyarwanda, impyisi ihora igaragaraho ubusambo n'ubuhubutsi bwinshi. Si njye wahera, hahera umugani w'impyisi. Umugabo Ntashya yazanye umugore witwa Nyiramusambi, bukeye ashaka undi witwaga Gikeri. Nuko bukeye Gikeri akajya ajya kuganiriza Nyiramusambi ngo amenye icyo amurusha, ari ukugira umutima, ari n'imibanire y'umugabo we. Gikeri akomeza ajya gusura Nyiramusambi, akajya ajya kumugenzura. Nuko aza gusanga mukeba we ari umugore w'icyasame, ari ntacyo ashoboye, ndetse guharikanwa nawe bitamubabaje na gato. Ati nta gahinda rwose, nta muntu muharikanywe nawe. Nuko biratinda Ntashya umugabo wabo aratabara, asiga abagore be bombi, Nyiramusambi na Gikeri, mu ngo zabo. Nuko Ntashya abasezeraho, ati muransigarire ku rugo, sinzi igihe nzagarukira, kandi murajye mumpishira. Acaho aragenda. Umugore we Gikeri asigara mu rugo, amwambarira impumbya, agahora amwitegura, ati none nabona umugabo wanjye atabarutse. Nyiramusambi nawe ntiyirirwa agira n'igitekerezo cy'umugabo we. Baza kubaza Nyiramusambi bati umugabo wawe natabaruka uzamuzimanira iki? Arabasubiza ati nzamubyinira. Umugabo wanjye akunda amaboko yanjye, ninyarambura nkamubyinira azanshima. Nuko Ntashya aza gutabaruka, bajya kumusanganira. Nyiramusambi amusanganira ateze amaboko, aramubyinira. Ntashya umugabo wabo aboneza ajya mu rugo rwe akurikiye Nyiramusambi. Nuko ahageze barararana, Ntashya ategereza uruhisho araheba, n'abari batabarukanye nawe bose baraheba. Nuko barumirwa, bagwa mu kantu, babura uko bagenza. Nyiramusambi akuba akabero ariyicarira, nta n'icyo avuga rwose, nta n'icyo bimubwiye. Ntashya arambiwe ajya mu nzu, abaza Nyiramusambi ati mbese ntacyo waduhishiye? Ese nturuzi aba bantu twatabaranye nabo? Nyiramusambi aramuhakanira ati kuva wagenda ntacyo mperuka kubona, mba nkuroga. Nuko Ntashya yigira kwa Gikeri, mukeba wa Nyiramusambi. Agezeyo asuhuza Gikeri, ubwo kandi yagiye yikandagira ati none byamera nko kwa Nyiramusambi nagira nte? Nuko ageze kwa Gikeri asanga yamwiteguriye, abaha inzoga baranywa, bararya, barahaga, reka sinakubwira, barabyina barishima. Nuko Ntashya aherako asenda Nyiramusambi ku manywa izuba riva, yibanira na Gikeri. Si njye wahera, hahera umugani. Kera habayeho umugabo, nuko ashaka umugore barabana. Umunsi umwe umugore ari kumwe n'umugabo abwira umugabo we ati ninzajya njya kuvuga umutsima ntukanyicare imbere. Ubwo umugore yagira ngo umugabo we atazamenya ko avugisha umutsima ibirenge. Nuko baba aho ngaho, yajya kuvuga umutsima umugabo agahaguruka akagenda. Igihe kiragera barabyarana, biratinda abana babo barakura. Ariko umugabo aza kuza kugenzura impamvu umugore we yamubwiye ngo najya kuvuga umutsima ntakamwicare imbere. Nuko aza gusanga umugore avugisha umutsima ibirenge, Arangije aramutonganya cyane. Umugore we aherako ararakara cyane, ati: "Ahubwo reka nkubise." Nuko ako kanya aba ararigise. Umugabo aramutegereza aramubura, ntiyagaruka. Bukeye bwaho umugabo agahinda karamwica, ajya kwicara mu mpinga y'agasozi, arigunga cyane. Ifuku iza kuza kuhanyura irahamusanga, iramubaza iti: "Ko wigunze wa mugabo we, ukaba ufite n'agahinda kenshi, ni ukubera iki?" Umugabo asubiza ifuku ati: "Ni uko nabuze umugore wanjye." Nuko ahera ko ayitekerereza uko umugore we yarigise. Ifuku irabyumvira, irangije itangira gucukura. Umugabo aratambuka aragenda, ahura n'urutagangurirwa. Rutagangurirwa rumubonye ruti: "Wa mugabo we, urava ukajya hehe?" Umugabo arutekereza ikimugenza, iti: "Ni uko umugore wanjye naramubuze, yararigise." Urutagangurirwa rumumanurira ku rudodo rwarwo, agera hafi y'urugo arahagarara arategereza. Isazi nayo iza kuza kumusanga aho yarahagaze, iramusuhuza, iramubaza iti: "Wa mugabo we, ni iki kikugenza?" Nuko umugabo ayitekerereza ibye byose. Isazi irangije iramubwira iti: "Shira agahinda, urahageze. Dore iwabo w'umugore wawe ni hariya kwa Nyamuragira." Nuko umugabo ashyitsa umutima mu nda. Isazi ijya kubwira umugore ko umugabo we ari hanze. Nuko umugore araza ararunguruka, arangije asubira mu rugo, abwira se Nyamuragira ati: "Umugabo wanjye yaje, ari ku irembo." Nyamuragira aramubwira ati: "Ngiye kumwica." Umugore aranga, aramubwira ati: "Aho kumutera icumu, ahubwo uzamuroga apfe." Nyamuragira aramusubiza ati: "Umugabo wawe akunda iki?" Umugore we aramusubiza ati: "Akunda ubuki n'inyama n'inzoga n'amata," ati: "Ntacyo atarya." Nyamuragira arangije ati: "Reka tumurogere mu nyama no mu buki." Nuko umugore arabyemera. Isazi ariko nayo yari iri aho hafi, ikaba yaritaye mu gutwi. Irangije ijya kubwira wa mugabo iti: "Uramenye nturye inyama n'ubuki babiroze, urye amashaza, unywe n'inzoga cyangwa amata gusa, ibindi byose ubyihorere." Nuko baramutegurira, barangije bamwinjiza mu nzu, batangira kumuzimanira. Ibyo bamuzaniye byose babimushyira imbere, ariko arya ibyo isazi yamubwiye, kandi ntiyagira icyo aba, ibindi ntiyabyakura. Nuko Nyamuragira abonye adapfuye aratangara cyane, ati: "Wa muntu nawe ni umurozi." Bibuze, Nyamuragira ati: "Reka tumuhe inzu maze tuze kuyitwika ahiremo." Nuko isazi nayo iba yaritaye mu gutwi, iragenda ijya kumuburira, iramubwira iti: "Numara kubacurangira bageze mu buriri, ubihishe, nturare mu nzu bari bugucumbikiremo, kuko bavuze ko bari buyigutwikiremo." Umugabo abaritaye mu gutwi. Nuko arangije gucuranga nabo bamaze kuryama, abasezeraho ko agiye kuryama aho bamusasiye. Nuko aragenda yihisha mu ruhavu rw'inzu baryamyemo. Nijoro bajya gutwika inzu bamurajemo. Inzu barayitwika iragurumana. Imaze kuzima, umugabo arahaguruka ava aho yaraye, ajya kuryama mu muyonga w'ivu. Nuko bukeye bagiye kureba ko yahiriye mu nzu, basanga aryamye mu muyonga w'ivu ari muzima. Babonye babuze uko bamugira, bamuha imarabiti ngo ajye kwasa umutare, kandi ngo ayigarure uko yayijyanye. Umugabo aragenda, ageze ku rutare arahagarara, maze ako kanya inkuba irahaguruka, iramubaza iti: "Wa mugabo we, urashaka iki aho hantu?" Umugabo ayitekerereza ibyago bye byose. Nuko inkuba irangije iramubwira iti: "Henga nkwereke." Inkuba ikubita rimwe, urutare rurasatagurika. Umugabo aratangara cyane, ati: "Ko nshimye ko mbonye imyase y'urutare, ndayihambiriza iki?" Akivuga atyo, inzoka ituruka ikuzimu, iramubaza iti: "Wa mugabo we, urashaka iki?" Nuko umugabo nawe ayitekerereza ibye byose. Inzoka irangije iramubwira iti: "Ngiye kuryama hasi nirambure." Nurangiza utondekeho imyase yawe yose y'urutare buhoro buhoro witonze, utankomeretsa. Nurangiza wikorere ugende, nugerayo uture buhoro nigendere ku neza. Nuko umugabo abigenza uko inzoka ibimubwiye. Arangije guhambira, inkuba irakubita irabiterura, na nyamugabo bose iraterurana, ibageza kwa Nyamuragira. Nuko Nyamuragira abibonye atyo ati: "Nakugerageje ku buryo bwose, ejo nzaguha umugore wawe utahe." Ati: "Ariko nzabanza nkuzanire abagore benshi n'abana babo, maze uzahitemo abawe." Isazi iba yaritaye mu gutwi, iba iragiye iramwongoreye, iramubwira uko ari bubigenze, iti: "Uwo nza kuza kugwa ku ruhanga aba araba ari we mugore wawe, umujyane, kuko nutamumenya bazakwica." Nuko bukeye bwaho abagore barabatondeka, barabazana n'abana babo benshi, maze nyamugabo akurikira uw'isazi iri buze kugwaho. Uwo yaguye ku ruhanga aba ari we ahitamo. Nyamuragira arumirwa, abwira umukwe we ati: "Ngaba abantu bawe, ngaho taha ugende ujye iwawe." Nuko umugabo yenda umugore we n'abana be, baragenda basubira iwabo. Nuko ageze aho urutagangurirwa rwari rwamushyize, rurongera rumutwarana n'abiwe bose, rurabazamura, rubageza mu rugo, rubageza aho rwamukuye. Ya fuku nayo iraza ibanyuza mu mwobo yari yacukuye, nayo ibageza aho yamukuye. Nuko umugabo asubira mu rugo rwe n'abana be n'umugore we, yitwa Nzatunga mvuye ikuzimu. Sinjye wahera hahera umugabo.